Ni karibu cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza nyibisanzwe nizere yuko mumeze neza kandi muri kugira ibihe byiza aho muherereye hose. Uyu munsi rero mfite video mu byukuri itandukanye nibyo nsanzwe nkora cyane nganira ku rukundo. Uyu munsi nifuje kuba nabagezaho ikintu kiri ku mutima wanjye, ikintu cya message numva yuko natambutsa niba hari umuntu bishobora gufasha ni nka motivation. So uyu munsi ndashaka kugira ngo mbaganirize ku kintu uburyo ubuzima bugenda buhindagurikanya, ariko mu by'ukuri nyuma y'iryo hindagurikanya hari aho ugomba kuba uri. Hagomba kuba hari ubuzima bwiza, hagomba kuba hari icyizere, hagomba kuba hari buri kintu cyose wumva ko wabuze aho hantu niho hagomba kuba hafite ibyo bintu byose. So ndashaka kugira ngo mbereke, kugira ngo mbivuge muri makeya, reka dufate nk'umuhanda. Hari aho utangirira niba ugiye mu muhanda, hari aho uca ndetse hari naho destination yawe igomba kuba iri. Mu buzima rero niko navuga yuko bishobora kuba bimeze. Ushobora kuba uyu munsi uri ku ntangiriro, aho ngaho uri unezerewe wumva yuko nta kibazo, ibintu byose biri parfait, ibintu byose nta ngorane n'imwe ufite mu by'ukuri. Ariko rimwe ukazaza kwisanga uri muri wa muhanda watangiye kugenda. Aha ndashaka kugira ngo mbisanishe, murabizi yuko iyo uri comfortable uri ahantu hawe heza wishimiye, ariko siko bihoraho. Buri munsi hari igihe ubuzima buhinduka mu by'ukuri, ugasanga wa munezero wari ufite kano kanya, wari ufite mariage nziza cyane, wari ufite akazi keza cyane, wari ufite amashuri adasanzwe, wari ufite ubuzima bwiza cyane muri ya ntangiriro. Nk'uko nabivuze ugitangira nko kujya mu muhanda, aho muri stage ya mbere wari wishimye cyane. Nabigereranya n'ubuzima bwa Joseph, niba muzi ubuzima bwe akiri mu rugo. Joseph ni inkuru iri muri Bible, mwayisoma muri Bible. So ni inkuru ye aho bigaragara yuko bwa mbere akiri mu rugo iwabo yari umwana watoneshwaga cyane n'umubyeyi we, ubona yuko mu by'ukuri anezerewe cyane muri urwo rugo rwabo. Abandi bakamugirira ishyari rimwe na rimwe, ugasanga yuko kubera iki papa ari ukunda cyane uriya murumuna wacu bimeze gute, ugasanga bamugirira ishyari. Yaje no kugeraho aragurishwa, niba musoma iyo nkuru. So mu gihe rero yari ari muri iyo kayo kumva anezerewe, yaje kugira inzozi rimwe arota abona yuko bene wabo bariya bavukana nawe badasangiye nyina, kuko Joseph afite nyina ukwe nabo bakuru be bari bafite nyina ukwabo. So bose ngo bapfukamye basa nkaho bari kumuramya. So izo nzozi rero arabahamagara yishimye cyane ati murabibona ndi umuntu ukomeye cyane, mwese nababonye mu nzozi musa nkaho ari njyewe murimo muratura ibibazo byanyu, ari njyewe mbese muri makeya ndi importa cyane muri uru rugo rwacu. So kuba rero yaranezerewe muri wa mwanya, ibi nabisanisha n'ubuzima ushobora kuba warabayemo cyangwa se urimo kano kanya, ukumva uranezerewe cyane, ukumva akazi karakunyuze, ukumva mariage yawe nta n'umuntu n'umwe ushobora kuyigereranya n'iyawe, ukumva ibintu byose bimeze neza nta kibazo, cyangwa se umukunzi wawe muri gukundana kano kanya nta gatotsi na gatoya kari muri iyo stage ya mbere. Twajya muri stage ya kabiri rero, aha ngaha niho haba hakomeye cyane, ni naho buri muntu wese burya kugira ngo ube icyo uri cyo uyu munsi ugomba guca muri stage ya kabiri. I stage ya kabiri niyo navuga yuko iragendeka ikubaka karakteri yawe, ikubaka izina ryawe, ikubaka uwo ugomba kuba we, uwo Imana yaremye kuba wowe. Joseph yaciye muri cya cyobo ariko yari no kwicwa, ariko ku mugambi w'Imana ntiyigeze yicwa, ahubwo Imana iravuga iti reka agende ace muri buriya butayu, reka agende ajye muri kiriya cyobo, reka agende agurishwe, ariko hari plan mufiti. Ushobora kuba rero uri muri stage ya kabiri, mu by'ukuri irashaririye cyane, urumva wasubiza akaguru inyuma, urumva wagenda
ugasubira muri bwa buzima urumva ntago byoroshye niba urugero wari uri muri mariage mariage yawe iri kuzamba kano kanya urabona yuko ibintu bitari kugenda neza uko uko wabyitegaga mu gihe gishize igihe wari urimo muri za honeymoon muri mu bintu byinshi cyane bitandukanye ishuri ryawe se wavuye mu ishuri bakwirukanye akazi se kagushiranye uri kuri stage ya kabiri ariko ibi byose ushobora kuba uri gucamo kano kanya ubuzima bushaririye ibintu byose ubona yuko biguciye intege iki nicyo gihe nakubwira yuko Imana ishobora kuba iri kubaka karakteri yawe kugira ngo umunsi uzava ahangaha muri stage ya kabiri nugera hariya muri stage ya gatatu rero niho uzamenya uti hari imigambi hari impamvu ki Imana yemeye ko nca muri ibi bintu Imana yemeye yuko mbabara Imana yemeye ko mbura izi nshuti Imana yemeye ko mbura aka kazi Imana yaremeye yuko mba uko ndi uko uyu munsi so iki rero nicyo nakubwira muri kano kanya stage ya kabiri niyo stage ikomeye cyane ubuzima dushobora kuba ducamo navuga yuko ni wa mwanya ugomba kwicara ukegera Imana ugapfukama ukavuga uti Imana nta wundi muntu ushobora kunkura muri iyi ndimo kano kanya nta wundi muntu naririra nta wundi muntu ushobora kumva pen cyangwa se akababaro mfite kano kanya nkuko wowe wanyumva ni wowe uzi neza impamvu washyize ahangaha ndi kuko hari icyo ushaka kugira ngo uhindure mu buzima bwanjye hari impamvu ushaka kugira ngo nce muri ubu buzima kugira ngo ejo icyo nzaba cyo sinzibagirwe ineza yawe so ni byiza rero kwitegura no kumenya ama stage ushaka kugira ngo ucemo kugira ngo uzabe icyo uri cyo Joseph rero yavuye muri cyacyobo agenda kuba ndumva ari nko mu buroko iyo yari ari mu bacakara you know ubuzima butari bworoshye ariko hari urumuri rwaruri kuri we Imana hari urwandiko yari yaramushyizeho hari umugisha ushobora kuba ufite kano kanya waremanywe no matter what niyo umuntu yavuga niyo bagira icyo bakwaturiraho niyo waca mu cyobo gikomeye niyo waca mu buzima bushaririye ariko hari umugambi Imana iba ifite mu kiganza cyayo abana b'abantu bashobora kugutera amabuye abana b'abantu bashobora kuvuga ati yakoze ishyano yavuze ibi yabaye iki ngiki bakaguciraho iteka it's okay ni wa mwanya wo kubaka ya karakteri Imana ishaka kugira ngo igucishemo ejo cyangwa ejo bundi nugera hariya uzibuke yuko hari imirimo ikomeye cyane Imana yakugiriye mu gihe wari uri muri stage ya kabiri reka tuve muri stage ya kabiri rero tugiye muri stage ya gatatu hahandi Joseph akigera muri mu bwami aho yari amaje kugera Imana itangira kumukoresha Imana imufasha gusobanura inzozi iyi ni tala yari ikomeye yarafite mu byukuri nubwo yari mu bibazo nk'ibyo ngibyo Imana imuvana mu gihugu cyo yararimo imushyira ahandi kugira ngo azagende asobanure za nzozi bibera umugisha isi yose bitari kuri we wenyine hahandi yari yicaye ari kuvuga ati ngiyewe uyu munsi ni ngiyewe you know ibintu byose ni ngiyewe ariko aho amaje kugera hahandi kuri stage ya gatatu yaraciye mu ya kabiri agakubitwa agashikwanyagurizwaho imyenda kubera yuko agomba kumenya isomo ryo kuba ari aho ngaho igihe wa mugore w'umwami yashaka kugira ngo baryamane ariko akabyanga ibyo ni bya bigeragezo ducamo mu buzima busanzwe bwa buri munsi kugira ngo nitugera hariya hakurya tuzamenye tuti hari imbaraga ndetse hari ubushobozi hari impamvu ki Imana yashatse kugira ngo mbe hari yaje kugera hariya rero abera umugisha igihugu cyose kubera yuko yabashije kuhishura zanzozi buri muntu wese wageragezaga gusobanurira umwami ntibikunde ariko Imana iramukoresha aragenda asobanura zanzozi abera umugisha baba bakuru be ndetse na murumuna we ndetse n'ababyeyi be ababera umugisha igihugu cyose ahangaha twagarukaho ku buzima bwawe niba wari muri stage ushaka kugera muri iriya stage mariage yawe
imeze nabi kano kanya mu byukuri ukabicamo bishaririye cyane ariko wagera hariya ukabona ukuboko kw'Imana Imana ikavuga ati you know what hari ibyiza naguteguriye hari inzira nziza naguciriye hari umubabaro ntashaka kugira ngo wongere ucemo hari imbaraga nshaka kugira ngo nkongerere hari undi muntu nakuzaniye mu buzima bwawe uzakubaha kubaha feelings zawe kubaha wowe akubaha uri wakubaha abana bawe hari umuntu ushobora guhindura kano kanya niba ari nk'umwakundanye mbere ashobora guhinduka akazakura nawe hari isomo agomba kwiga kugira ngo abane nawe so ni byiza rero kuba wakwitonda ni byiza kuba utakwivovota niba uri muri stage ya kabiri ikomeye cyane mu buzima ni byiza kwegera Imana ugasenga ukarira mu byukuri nta muntu numwe uhamagaye nta sinimwe uririririye egera Imana usenge uti Imana nzi yuko ushobora byose nzi impamvu yuko ndi muri stage ya kabiri ya mbere nabonaga ibintu byose ari honeymoon ya kabiri ndabona bigoranye ariko ya gatatu nzi neza yuko hari ubuntu bwawe n'ukuboko kwawe ndetse no guhindura amateka yanjye akaba indirimbo mu kanwa k'abantu abagusekaga bose bakabona yuko hari Imana ifite umugambi ku buzima bwawe ko hari Imana ikuzi kurusha undi muntu kuri isi ya Mungu so ibyo rero narimbimaranye igihe mu byuko ariko ni message nshaka kugira ngo mbahereze nzi neza yuko yabagirira kamaro niba ufite ibyo bibazo byaba ari mu rukundo byaba ari mu kazi byaba ari muri mariage yawe menya yuko hari iyindi chance yo kugira ngo ugere hariya kandi niba uri hano ushime Imana nabyo uvuga uti Imana nzi neza yuko ndi hano ariko hari umugambi ufitiye ubuzima bwanjye ndabizi yuko nzagumye ngende ngere hariya hariya niho hari umunara wanjye ngomba kwicaraho nkakurindira kandi nkakubona nibyo ngibyo rero nabateguriye uyu munsi nizera yuko abafite ibibazo byose mu byukuri mu byereke Imana musenge cyane kugira ngo Imana ibegere kandi ibakize kandi ibahe umugisha mu bintu byose murimo murakora muri iyi minsi. Niba ufite ibindi bitekerezo wanyandikira kuri Instagram nagusubiza kuko mbana namwe cyane 5/5 cyangwa wakoresha email yanjye nabwo ukanyandikira nakwishimira kugira ngo ngusubize ya nibyo ngibyo rero nizere yuko hari uwo birafasha uyu munsi niba bigufashije wibagirwe gusangiza bagenzi bawe iyi video hashobora kuba hari umuntu mu byukuri ukeneye kumva ubutumwa nk'ubu kandi bukamufasha naho utare rero Imana ibarinda aho muri hose bye bye.